Umuntu twariganye, Romi, turakoranye. Noneho iyo nje nkakubwira ko nagukunze ndi umusore, utangira kumbaza ibyo ntunze nabikuye he, wowe kutarabibona. Rimwe na rimwe ukaba waranantanze no mu kazi. Rimwe na rimwe ukaba ufite n'akazi keza. Kuki ushaka ko nkutuza aharenze aho wowe wituje, kandi muri ayo mafaranga unsaba ari munsi y'ayo ukorera? Ugatangira ukambaza ngo: "None se nta modoka uteganya kugura?" Undi akamubwira Kandi ati dukora akazi kamwe. Ahubwo akakubwira ati: "None ubwo twemeye kutubana, ubukwe burabera irebero." Undi akamubwira ati: "Amafaranga dufite Ayo duhembwa ntuyazi. Katajya irebero, waretse tugakorera ubukwe muri salle zisanzwe zitworohereje kugira ngo ubuzima bukomeze." Atoya. Kuko Scovia ubukwe bwe bwabereye irebero, haririmbagamo Cyusa mu gitondo, muri réception haririmba Amasamba, bande yacurangaga yari iyobowe nande? Nshakira abacuranzi ntibuka, Impara ba Munyanshoza. Ubukwe bwanjye bugomba kuba bumeze butyo. Wajya kura abo bantu, igiciro cy'abo bahanzi navuze, ugasanga bahwanye na budget y'ubukwe mufite yonyine. Ukaka inguzanyo, ntimuba mukora se? Inguzanyo mukayifata rero, mugacuranga, abantu bakabyina, ubukwe bugataha, tukarisha ifi, inkoko. Iyo burangiye.